Feel free. Okay. What was the question on the life rate? No? Life rate. Christine. Yeah, I have to choose the one school. President, you want to put in our Tehonga? You want to put in our Tehonga? We must have our Tehonga to take one. When you must have moved from the door, Changa Sukuna. When would you give a change? Kumujia hanzi, tulira kwa skoro ya participate kushirika mirongo kushirika kujana ariko na habani tuliku mwoi nda watere honga kwa nisa wadimu kutasimisha kwa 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 hivu wakana so mubana muti na watere honga kwa kwa ichini chuli ichiza mwenye mwachele kwa mirongo mwati kwa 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 akumanya kama usuweze mdusani haba fata nye vipo kwa watu tuwa njineza chaamilu kwa lako wako tukorana wose yuko ntara zirangie wala ziru nifera tukora tuichara tukora rapor tukora gira nishinga no zaki kwa ntara zichari cho wali mibiju zakura nibyo ndazakora n'uburenganzira bwawe n'uburenganzira bwawe abo bose turicara tugakora evaluation twakoranye ibyo mwaduhaye ibyo twabahaye bitaragenze bitaragenze abo bose rero niyo mpamvu ubona bagenda bongera ku rugero kontra twongera tugakomeza cyane cyane ko izo kontra nyinshi twagiye tuzisinya tuvuye mu gihe cya COVID-19 aho byari bigoye gutanga visibilite inshingano zacu vis-à-vis y'umufatanyabikorwa zari zigoye kuko nta mipira yabagaho mu buryo open turabyibuka kandi dufunze shampiyona uko zabaga ariko twatangiriye aho uko buke uko umwaka uza saison ikurikiraho bakagenda bishimira ibyo tubaha nk'inshingano zabo bose rero tubanye neza turanabakeneye kuko abo bose wabuvuze hari kanari hari n'abandi bagiye baza abo bose turi kumwe turakorana umunsi ku munsi tugeze igihe tubakeneye nibyo twanabakeneye kera tuzanabakenera kuko hari n'abandi tuzashaka tukaba tubanye neza rero kuko ntabumva twashwanye ntabumva twaseshe kontra ahubwo turaziranuzera abandi ndetse bagatera intambwe bakanadufasha mu buryo burenze kontra ni icyerekana ko hariho imikorano myiza hagati y'abafatanyabikorwa na Rayon Sports nakubwiwa kontribuye yemvuga icyakozwe n'abandi ubwo igihe kiracyahari na make rutura iracyahari ubwo nabo nabo nibakontiridwa niba hari uvuga ati mugira amatsinda nzaza n'ibyo icyo hano twareba ni iki ni ikiri muri kontra kuko atagikoze yaba yishe kontra ariko ibi byo gufasha ni ugufasha ariko rero n'ubundi twagiye tuganira tubagezaho ibitekerezo turizera ko n'ejo bakumva hari undi n'ejo bundi bakumva hari undi na ryari kuko urugendo ruracyari rero bishobora no kutaba kuri iyi mace bikaba no muri shampiyona tugakomezanya icyangombwa ni nicyo bavugaga kimwe mu bandi muti kontra mwasinye imedite ibindi ni kugenda abantu bakorana so bimeze neza murakoze yitwa Mugaruka nkorera muri Plus TV njye ndashaka kugaruka wenda mu kibuga nibwo shampiyona gitangira Rayon Sports imaze kunganya imikino 2:59 iyo wumvise mu ma interview y'umutoza Yamini Zerfan wumva ko icyo atekereza cyane ni match ya Confederations Cup se nta mpungenge mufite ko ashobora guhugira kuri Confederations Cup bikazarangira domestic ari wenda mu gihe mwagira n'umwe matsinda mutabonye ikizabasubiza mu mashuri nyafurika umwaka utaha bika n'abafana ba Rayon Sports bafite izo mpungenge ko n'imikino ibiri aheruka gutakaza ushobora kuba wenda ariyo kuko yari gutekereza umukino wa CAF Confederations Cup mwe mu buyobozi nta mpungenge mufite ko ashobora guhugira kuri ibyo bikarangira n'umwaka utaha mudasubiye muri ayo marushanwa wenda domestic ari nta kintu wagezeho
oya nta mpungenge kubera ko amakipe ya 16 ari mu cyiciro ari muri première division ngira ngo ifite menshi ifite 9-9 ni mu sanze Rayon Sports ifite 5-9 ubwo hagati ya ekipe ya mbere mu mikino itatu harimo diferense ya 4 turi nk'aba gatanu cyangwa aba gatandatu hari izindi noneho so nta mpungenge rero ntabwo biteye ubwoba kuba twaranganyije na Gorilla ndetse n'Amagaju ni ibisanzwe kuko na Gorilla ubushize hari igihe yadutsinze kandi tudafite urugendo nta mpungenge zihari kandi twe dufite akazi kenshi kuruta k'aba bandi dufite n'ibyo championat dufite CAF competitions CAF tugiyemo urumva twe dufite pression ndende n'akazi kenshi ariko tubiganiraho turabijera ntabwo umutoza yasuzumye championat oya ahubwo umukino wose twebwe turakwifuza kuwutsinda n'uwagicuti yewe twifuza kuwutsinda n'izi turunura turimo babonye ubuvuzi iyo twanganije ntibavuze Emelec twatsinze Nyanza ntibavuze AS Kigali twatsinze Ngoma so urumva twebwe ni turarwanira gutsinda buri rugendo twaba turimo rwose wa competition yaba na turunwa iri hano yaba n'umukino wa gicuti ibi rero ni ibisanzwe kunganya kabiri nta mpungenge zirimo turareba aho byapfiriye tugakosore tugaruke dusubire muri shampiyona dukine kuko intego yacu ni ugutsinda kandi intego yacu ni ukwifuza ku igikombe cya shampiyona tutabonye yadukennye nyine cy'umwaka ushize ubungubu twagitwara tukagumana n'icy'amahoro dufite so nta mpungenge rero abantu ntibagire ngo ari ubuyobozi ari umutoza ari abakinnyi ibitekerezo biri imbengazi oya akazi kacu nako gutsinda imikino yose yaba ya gicuti yaba shampiyona yaba ya afurika ntuhagaragarira ubukaka n'ubushongore bwa Rayon Sports murakoze nitwa Ephraim Kayiranga n'umukuru wa Radio Televiziyo Flash perezida mwabikomojeho ko sikoro ya kontribuye 50% y'uru rugendo yaguriye amatike abakinnyi na staff bose mukomoza no ku myenda mvuga nta bantu bereye imyenda ariko se na sikoro yarabahaye yarabaguriye ntabwo mwakoze mu masezerano yanyu mufitanye kugira ngo ubutaha muzayishyure mwabiduhamiriza hanyuma ndakomoza no ku bakinnyi banze bazabasanga ibebazi majaro na manu bafite umukino ku wa kabiri namwe nibwo muzagira ibebazi mutubwire itinerari yabo bazabasangayo ijya kwa kangahe ntabwo bisa byabagoye ntabwo bigoranye kuko kugera ibiyo vuye no mu bindi bice ubona bigoye hari n'ibindi byavuzwe mu minsi ishize radiyo social media umutoza Zefani ugiye gutandukana hari impamvu ashobora kugenda ibyo bintu mwabyumvise ese hari ukuri yaba yarabibabwiye nabyo murabidusobanuriraho tubwire niba hari n'abanyarwanda baba bibengazi muri akontakti amasezerano ya siporo ntacyo arahari akomeza uko ari inkunga cyangwa se ubufasha baduhaye muri andi hori y'amasezerano nta deni turarimo nta ni ugushyigikira Rayon Sports ni ugushyigikira ekipe ntaho bihuriye n'amasezerano uko ateye ni ukuvuga nta deni tuzaba tuba singuzanye baduhaye icyo kirumvikana abazava
Nigarua, hari mugi bazakiniramo Nigarua, Nigarua, mugi bazakiniramo bazakina kuwa ka bibiri n'ibyo cumi na kabiri basize SG arimo akora contact n'abafite kompanyi z'indege kugira ngo bahuze uko bazava kuko bazava abari mu mugi bakinira bagiye Douala Douala bagiye Cairo Cairo from Cairo muri Egypt badusange Vegas abo rero nibyo twarimo dukora ariko nta mpungenge zihari kuko wa gatatu barimo areba n'indege yahita iboneka itaboneka nimugoroba wa kane bakatugeraho so barimo barabikoraho turizera ko dufite icyizere ko nta kuwa gatanu tuzaba turi kumwe mu mukino iby'umutoza ni ubwa mbere mbizi so umuntu wa mbere yakabwiye ni njyewe kuko ni njye wamuhaye kontra nka perezida w'umuryango ariko ibyo ntabiriho umutoza ni uwacu n'ababyumvise mu ma social media reka bamare impaka nka perezida wa Rayon Sports umutoza turi kumwe dufite amasezerano y'umwaka ubu duhugiye kuri shampiyona ndetse no kuri iyi mikino nyafurika ibyo kuba yasezera Rayon Sports ni ubwa mbere mbyumvise bivuga ko ubwacu nk'umukoresha nk'ubuyobozi ntabihari ahubwo uko mbona turi kumwe n'akazi dupanga akazi kacu turacyakarimo turacyakomeza hanyuma abanyarwanda ba Bengazi kumenya abanyarwanda ba Bengazi azaza kudushyigikira abasiporutere baza bahari bake si benshi ariko hari bake bahari twavuganye ndetse bagiye banadufasha muri kontakiti zimwe na zimwe n'imyiteguro ariko sinzi ko ari operasiyo nk'uko wajya Dar es Salaam ubona abanyarwanda cyangwa wajya ahandi ntabwo ari benshi ariko hari bake twagiye tuvugana bashobora no kuza kutuvuga kugira ngo barahari ariko si benshi ko dushime muri Radio One na TV One ndabanza mukoze gato ku kibazo mugenzi wanjye yarabajije leta wari ugisobanuye ariko nari ngize amatsiko ku giti cyanjye ese amasezerano n'umutoza avuga iki yabyuka akababwira ko agiye hari ibyo hari kondisiyo byasaba se kugira ngo wenda agende aramutse wenda bibasabye atari mwe biturutse ko mwatandukana nawe icyo ni kimwe ikindi mu minsi yashize mumaze gutwara Spain Coupe wari watubwiye mu kiganiro itangazamakuru kivuga ko mushaka gushyira muri rutahizamu bibakubwiye twe twabonye uwitwa Ivan aje ariko baratubwira niba hari niba adahari groupe mufite wenda kumwe ari mwagize igitekerezo cyo kongeramo rutahizamu nizeye ko mu busatirizi abahari bahagije ikibazo cyanjye cya nyuma kiragaruka kuri ku muvugizi mu minsi ishize nibwo Jean Paul ari umuvugizi wa Rayon Sports yagiye muratekereza kumusimbuza ese yaba ryari murakoze cyane kontra sina kontra yacu n'umutoza kontra zo zose z'akazi haba harimo uko mushobora gutandukana ni ukuvuga kontra ntabwo ari nimero bafunga harimo flexibilite no kuba batandukana kontra zose z'akazi ari iz'abatoza ari myiza ari kukata ari myiza abandi bakora haba harimo ingingo ivuga kumenyesha uruhande rumwe muzigize kontra nk'uko n'umukoresha yagusezerera uruhande rumwe muzigize kontra ko mwatandukana haba harimo ingingo ziteganya ko mwatandukana mwamwe arabyumvikanyeho kuba naguha batisi cyangwa se peyarisi
akomeyesha ndere mu kwezi nkagukora nkagusezera nkagenda cyangwa se nibwirukana ndavugushara ibyo byose na la contrarie y'umutoza nayo ni kimwe n'izindi zose harimo condition zo gutandukana byo nibisanzwe mu gihe byaba kuko birashoboka kuko ari gukoresha n'umukozi byashoboka harimo rero uko bitegamwa ubusatire twifuzaga kongeramo undi mu kintu koko tuzana Ivan Nyakote d'Ivoire ariko ntitwamushima hanyuma asubirayo bigorana kubona undi mwataka du point cyangwa se strike number 9 baragorana nibake murabizi ko mukurikira football noneho mu bihe twari tugezemo abenshi baba baraguzwe ariko tuhitamo kuzana umuyoga twari tubonye ariwe umunyasudani so ubwo bivuga ko rero ubwo busatirizi kugeza ubu nibwo dufite tuzakoresha hanyuma tukazareba muri imyaka itatu nyuma kwa cumi n'abiri mu Rwanda umuvugizi kandi dufite umuvugizi Jean Paul Nkurunziza hanyuma baradusezera njya gushaka gukomeza ubuzima ahandi tumwifuriza nuko uzamuhira agatera imbere ubundi ekipe nka Rayon Sports ikina n'umuvugizi turacyareba niba tuzashaka undi cyangwa niba izo nshingano mu bahari ari bo twaziha kuko nanone hari urebuka mu mitima ariko izi nshingano wazihuye amafaranga tukayasevinga akazi kakomeza gukorwa kakomeza gukorwa ubu rero twahugiye muri aka kazi turimo cyane turacyareba icyo twakora niba twashaka undi niba izo nshingano twashaka mu bayobozi bahari kwa mwizo shingano, akazi kana kwa mwizo. Presidente, nakabazo, mwasa mu bantu baguze amatike ya sezo. Hari abantu bari bemerewe ko baherekeza ekipe. Dufite amakuru ko hari abantu bashobora kujyana mu rugendo. Ese kuko yaba ariyo abafana baherekeza ekipe muzajyana. Muri abo nibishyire tike miliyoni eshanu. Murakoze. Basi n'eshanu kuko hari n'uzaza ataraguze sizo ni tiketi hari n'uzaza yaraguze ya miliyoni so hari abakunzi abafana ba Rayon Sports tuzajya so baracyandikisha sinakubwira umubare ariko hari abazaza hari ushobora kujyana mu ndege hashobora kugenda hari n'utuzahurirayo so hari abanyarwanda rero bazajyana mu ikipe cyangwa maze tugahurirayo baje ikipe mu mugongo baje kwifata twitera inkunga ingabo mu bitugu hanyuma n'abandi baje kuyishyigikira gushobora guhurirayo murakoze nitwa Kayinama Alex mu kinyamakuru The New Times yambaye hose ubuzima gatoya avuze ko Rayon Sports ifite abakinnyi bagera kuri barindwi bari mu makipe y'ibihugu harimo n'abarundi babiri bashobora kuzaboneka mu masaha make mbere y'umukino nta mwenge mufite ko abakinnyi batarimo barakorana imyitozo na bagenzi babo ubwabyo bishobora kuba ari ikibazo ku myiteguro y'irushanwa murimo bamwe muri bo bashobora no kugira ikibazo cy'imvune ese gira mwabitekerejeho mu gihe haba ikibazo cy'imvune kimwe muri abo bakinnyi aho ngaho ntibyabangamira intego mwihaye cyangwa uko babifite niba yiteguye na bagenzi babo ibyo harimo abagiye mu makipe na sentare ntabwo harimo bitegura na bagenzi babo ariko si ikibazo niba ari iminsi ingahe bari mu ikipe nasiyonari y'u Rwanda tuzajyana bazagira ingendo barasanganywe bakinanye imikino myinshi bakinanye shampiyona bazongera bahure nitugerayo ni kimwe n'abo bantu babiri nabo ntibaje kumwe n'ibyo bisanzwe ntabwo bari kwimana mu mategeko ya FIFA n'abemera kinjya mu ikipe y'ibihugu afite uburenganzira bugenda natwe rero twarenze amategeko baragiye ubwo iyi minsi batakoranye umutoza arabizi abatoza babizi baba bafite uko bamanaginga situation kuko si n'ubwa mbere byabibayeho ku makipe ariko ubwo abatoza barabizi ibyo byose rero ni impungenge zo bavunika ibyo byose
na makonye n'uburenganzira bwanyu ariko nta kibazo kiba kirimo tugenda dufatanya kugira ngo turusheho ye bahitamo iyo situation kurusha situation aho mwatsindwa mwese mugahoberana cyangwa se mugahana amacezi wahitamo iki ariwo bahitamo uko tubabara tukagaragaza amarangamutima yacu no kwicara tukagira tuzi ko twababaye kuko twatsinzwe cyangwa se tutakoze akazi neza ariko abantu abakunzi baza kudukurikira badukurikira oya umwuka ni mwiza tugenda dufashanya ntabwo abantu bose bakira amarangamutima kimwe ari icyangombwa ni iki ni uko esprit ibitekerezo byacu focus yacu ari ugutsinda ari ugukorera hamwe.